Rucira mukaso rugatwara nyoko, ngo kandi umwami ntiyica ahubwo hica rubanda. Ibaze ko bamugaraguzaga agati ku rutare rwahiye rwatokombeye boshya bokeje ibitoki cyangwa ibijumba. Nguko yatakaga kandi niko rubanda rwafanaga abandi bagaseka. Uyu nta wundi usibye Kamegeri. Ni agahumamunwa koko. Uyu ni umugabo wafatwaga nka sekuru w'abagome mu Rwanda. Ubyumve neza ko nurangiza kureba iyi video uraza kuba usobanukiwe neza icyatumye uyu Kamegeri acanirwa ku rutare akaba inkekwe. Ikindi kandi uraza gusobanukirwa imva n'imvano y'iki gitekerezo cyo gucanirwa ku rutare. Ku bw'ibyo rero, niba ari ubwa mbere wisanze hano, kora subscribe, like, share na comment, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa amateka yaranze u Rwanda ndetse n'isi nzima dutuye. Turi ku muyoboro mugari JP TV Show, ikaze mwese murisanga. Ese wari ubizi ko MC Mwiza agufasha kugera mu ijuru rito? Ese uzi ko kugira ngo inzoga ndetse n'ibiryo biryohe kurushaho bisaba umusangiza w'amagambo ugezweho? Hamwe na MC bibyara uburyohe. Ubyumve neza ko ijuru rito ugiye kuritahana ubwuzu. MC bibyara uburyohe akuyoborera ubukwe neza, akakuyoborera imisango ku rwego ruhambaye. Si ibyo gusa kandi, ahubwo wumve ko ashobora no kuyobora izindi event zikomeye nka birthday, ubukwe busanzwe n'izindi. Mwese ntimubizi se? Ibyishimo birahenda, ndabarahiye. Ikindi kandi atanga ibyishimo, ariko igiciro cye ni nk'ubuntu. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0790157205. Susuruka, seka mu bukwe hamwe na MC bibyara uburyohe. Nk'uko tubikesha imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye, bavuga ko uyu Kamegeri yabayeho ku ngoma y'umwami Mibambwe wa II Gisanura Sekarongoro kuva mu 1609 kugeza mu 1642. Amateka avuga ko ku ngoma y'umwami Gisanura yaje kumva ko hari ahantu mu Ruhango, ubwo hari mu Nduga, ubwo aho hantu hakaba ibuye ryiza abaturage bakundaga kuhahurira batarama ndetse banishimisha. Ubyumve neza ko ku bw'ibyo umwami yifuje kumenya ahantu hari iryo buye, maze araharambagira, ubwo ni ukuhatembera. Nk'abi bidahagije kandi, ubyumve ko yahageze nawe akahashima, maze agafata icyemezo cyo kuhatura, ubwo ashinga umurwa ku musozi wa Mutakara, ubu ni mu karere ka Ruhango. Ku bw'ibyo kandi igihe cyaje kugera maze umusore wabaga ibwami aza kugoma, maze bifuza kumuhana. Hanyuma ubwo baje kubaza abatwara igihano cyahabwa uwo musore, maze Kamegeri rero yari umutware mukuru muri icyo gihe, ahagarariye abandi, akaba kandi umutoni w'akadasohoka w'umwami Mibambwe Gisanura. Ubwo Kamegeri ategeka ko bacanira rwa rutare amajoro 7 ndetse n'iminsi 7, hanyuma yaho rwamara gushya rugatukura bakazarambikaho wa musore. Ubyumve neza ko ubwo urwo rutare rwatangiye gucanirwa, rukaba rwaracaniriwe n'abasore bitaga Bavunangoma. Ubwo rumaze gutukura neza neza, bazana wa musore ngo bamushyireho kuko yari amaze iminsi ku ngoyi. Ku bw'ibyo rero umwami nawe ntiyahatanzwe, yaje kwihera ijisho icyo gikorwa kigiye gukorwa. Mu kuhagera rero yitegereje ukuntu urwo rutare ruri gukengerana, maze aratekereza, yibaza niba mu bantu be harimo umuntu ushobora kugira ubugome nk'ubwo, ushobora gutanga igihano nk'icyo. Dore igitangaje rero, nyuma y'uko Gisanura amaze kwitegereza ukuntu iryo buye riri gutukura, yahise ategeka yuko vuba na bwangu uwo musore agomba kurekugwa, bagashyiraho Kamegeri akaba ari we batwikira. Ngo ubwo ibi yabikoze kugira ngo abere abandi urugero bashobora gutanga ibihano nk'ibi ngibi bibabaza umubiri ku rwego ruhambaye gutya. Mu gihe rero bamutwikiragaho bifashishije ibiti birebire bagira ngo bamuhindagure nk'ikijumba cyangwa ikigori kirimo kotswa, maze kugira ngo ashye neza batamwegereye kubera iyo nkekwe y'umuriro. Ku bw'ibyo rero rubanda bari aho babonye ibyo bikorwa biri gukorerwaho bati: "Bamugaraguje agati." Ubwo insigamigani ibitangiye ityo uti: "Bamugaraguje agati." Ubwo hava n'undi mugani ugira ati: "Umwami ntiyice ahubwo hica rubanda." Dore ikidasanzwe ugiye kumenya: niba ushaka website yubatse neza, twandikiye kuri iyi nimero ureba hasi, maze tuyikubakire uburyo ushaka, maze nawe ube umwe mu batangira urugendo rwo gukorera agatubutse kuri interineti. Jyana n'isi ya none maze uhinduke umu.com. Ku bw'ibyo rero, guhera uwo munsi iryo buye ryanditse amateka, abantu bakajya baza kurisura. Amateka akomeza atubwira ko impamvu wa musore yari agiye gutwikirwa kuri rwa rutare yari iyi ngiyi. Ngo uyu musore yari yarasambanyije umwe mu bakobwa babaga ibwami bitwaga Barerwa. Aba Barerwa rero bakaba baratoranywagamo umuntu washoboraga kuvamo umugore w'umwami. Aho ubyumve neza ko iyo umwami yabaga ari gutegura ubukwe, bazengurukaga igihugu imihanda yose bahiga abakobwa beza, maze bakabazana ibwami kugira ngo hazavemo umugore w'umwami. Ubwo bazengurukaga mu gihugu maze bakareba abakobwa beza bakabazana, maze bakaza kuba ibwami igihe runaka umwami ashimye, maze akabasha kumubera umugore. Ku bw'ibyo rero, abo bakobwa bakaba bari bafite abasore babitagaho, ariko abo basore bakaba bari inkone. Ubyumve neza ko bari inkone. Yego, ubyumvise neza cyane rwose. Ubwo amateka agakomeza avuga ko igihe Gisanura yari arimo gushaka umugore, umusore umwe mu barindaga babarerwa, we akaba atari inkone, ubwo yaje gukora ikosa rikomeye cyane, aza gusambanya umukobwa umwe mu barerwa. Nk'aho ibyo bidahagije kandi, aza no kumutera inda. Wumve neza ko uyu ari we Kamegeri yari ari gushakira igihano. Tugarutse gatoya ariko kuri Gisanura, akaba yari umwami wavugwagaho ko ari umwami w'umunyampuhwe, rubanda kandi bagakunda kumwita Rugabisha Birenge kubera umutima mwiza n'impuhwe yigiriraga. Ubwo nyuma yo gutwika Kamegeri, yafashe icyemezo cyo gushyingira wa musore ndetse na wa mukobwa, maze ubwo abagabira inka, imisozi, maze baratunga baratunganirwa. Maze wa mugani ugira uti: "Umwanzi agucira akobo, Imana igucira icyanzu", ubu basohoreye. Maze ubwo Kamegeri akongokera kuri rya buye. Nk'aho bidahagije kandi, ibikorwa bye ntibyari bihwitse, maze akomereza ikuzimu kwiyotera inkekwe y'umuriro. Ariko andi mateka akatubwira yuko atapfuye wenyine, ahubwo yari ari kumwe n'undi mugabo bitaga Mikoranya, bacaniriwe kuri urwo rutare maze bagapfiraho. Nyamugabo rero ubwo abasize amateka imusozi atyo, apfa atyo. Ushaka gusura uru rutare, ruherereye mu karere ka Ruhango, umurenge wa Ruhango, akagari ka Rwaga, intara y'Amajyepfo. Dore ikindi gikomeye: niba usobanukiwe neza aya mateka uko utari uyazi, ndagusaba gukora subscribe, uduhe igitekerezo kandi unakore share kugira ngo abantu bakunda ibintu nk'ibi babibonere ku gihe. Ikindi kandi ukwiye kumenya, twakoze inkuru nka Nyirarunyonga yaje nk'iyagatera, inkuru ya Rukara rwa Bishingwe n'izindi nyinshi. Nagushishikariza kuzireba maze ugakomeza gutungurwa n'amateka yaranze u Rwanda ndetse n'ayaranze isi nzima dutuye, tugakomeza gusobanukirwa. Munyaruke mube mureba videwo zo hasi kandi usige n'igitekerezo cya videwo twazakoraho ubutaha. Mpari ku bwanyu, Njye na JP. Mukomeze kugira impagarike, ubugiri ndetse n'ubugingo.